Mu by'ukuri hari igihe tunyura mu bihe bigoye, hari igihe tunyura mu bihe bikomeye. Ibihe bikomeye ntabwo bizira kukwangiza, ahubwo bizira kugukomeza no kongera agaciro k'uwo wari we. Zahabu yiyongera mu gaciro nyuma yo kunyura mu muriro ukomeye. Buriya ngo iyo zahabu bagira ngo bayikuremo ibintu by'agaciro cyane, ni uko babanza kuyishongesha, bakayinyuza mu muriro ukomeye. Nawe kuba uri kunyura mu bihe bigoye ni ukugira ngo Imana igutegure uzavemo umuntu ukomeye, kuko Imana ntabwo ishobora kukugerekaho ibintu ejo bundi bizahirima. Ni uko iba ishaka kubanza ugakomera kugira ngo uzabashe gukomera, ibizakuvamo nabyo bizabe bikomeye. Iyi Imana muri kumwe ikunyuza mu byo udashaka kugira ngo bizakugeze ku byo wasengeye. Biriya uririra hari ababirirana, kandi na biriya urirana hari ababiririra. Rero ntabwo ushobora kumenya agaciro ka hariya utaramenya agaciro ka hano. Mr Claude nk'ibisanzwe nihitiraga, Imana ibampera umugisha.